reka nongere kubaha ikaze hano kuri Women TV Rwanda aho tuba twinjiye muri wa mwanya w'ifoto yaranze icyumyiro hari amafoto rero aba yagiye akiharira imbuga nkoranyambaga akagenda agafata ku mitima ya benshi bitewe nuko yafotowe bitewe na event yabaye ndetse bitewe n'abayafotoye abayafotoye rero buriya reka mbabwire ngo dushapa aho muri hose umuntu ufata kamera rwose uwo ari we wese yubahwe kuko byinshi tubona tubasha kubonesha amaso yacu njya mubwira ngo hari abantu tuzi kuri kamera hari abantu tuzi kuri televiziyo hari abantu tuzi ku binyamakuru ariko kubera ifoto kubera video tutarabonesha amaso yacu reka mbanze nkwibarize wowe uhuye ni nyakubahwa President Paul Kagame kangahe ariko muzi neza nkaho mwirirwana nkaho muziranye umuzi neza munahuye ntago wajijinganya kuba wavuga ati uyu ni kanaka ibyo nakindi ni foto ibasha kubikora hari abastari benshi tuzi ku maso mushobora guhurira hangaha uyu munsi wa none rihanageze mu Rwanda mugahura wabasha kumumenya nakindi no kubera ifoto bivuze ngo rero abantu mufata amafoto mugafata akanya kanyu mugategura amafoto reka mbabwire ko muri abagaciro ariko namwe mubadutegurira amafoto mubasha gufotora abantu mu mpande z'ibihugu bitandukanye ku migabane y'isi itandukanye reka mbabwire ko namwe muri abagaciro kuko ni byinshi tumenya ni byinshi tubasha gusobanukirwa n'abantu benshi tubasha kumenya n'abantu benshi imitima yacu ibasha gukunda rwose ukihebera umuhanzi ukihebera umuntu runaka ukora ibitaramo ukora ibiganiro ukora mbese tujya tubasha gukunda abantu tutarabona nta kindi rero ni foto ni video nibyo avuga nibyo akora ariko byose bikubiye mu mashusho uyu munsi rero naje kukwereka uburyo iki cyumweru mu ifoto yaranze icyumweru byari byifashe hirya no hino noneho uyu munsi ntabwo ari hano mu Rwanda gusa aho twakugereye no hirya y'igihugu cyacu twakugereye mu bindi bihugu kukwereka uko ibitaramo byari byifashe ntarabinjiza rero muri uyu mwanya murabizi ko uyu mwanya ni umwanya ubukomeye cyane ni umwanya buri wese ageramo akawishimiramo dushimira cyane abantu bakomeje kudukurikirana hano kuri Women TV Rwanda bakomeje kutwandikira ndetse no kutuba hafi reka mbabwire ko namwe muri abagaciro reka rero mbanze noneho mbanze mbatembereze umenye ahantu wasohokana n'uwawe wasohokana n'umukunzi wawe wasohokana kana n'inshuti yawe mukabasha kwicara mukahafatira ifunguro rikwiriye aho rero n'ahandi uretse muri One Creek Hotel niho honyine rero ubu ngubu wabasha kugeza uwawe rwose akanezerwa bakakwakira neza babafitiye ibyumba byiza babafitiye kuba babategurira neza kuba bakwakira wowe n'abawe mu birori ikindi babafite rero amafunguro navuga nanone ateguranye ubuhanga ubuhanitse n'ahandi rero uretse muri One Creek Hotel reka rero nawe wihere ijisho nubakenera hariho contact wabahamagara ukaba wahagera ni hano hafi mu Kiyovu
Women Civil Rwanda rero duhari ku bwanyu kugira ngo tubashe kubagezaho abantu nk'aba bakora ama business atandukanye. Abantu nk'aba bafata umwanzuro wo kuvuga ngo tukakora ahantu heza abantu baruhukira, tukakora ahantu heza abantu bakwicara bagafatira ifunguro ryabo, ahantu abantu baganirira rwose bakagira ibiganiro byiza. One Click rero ngira ngo murahabonye uburyo ari heza, uburyo ari ahantu rwose hateguranye ubuhanga buhanitse. Ngira ngo nawe n'uwawe mwagana muri One Click, wifuza ifunguro, wifuza kuruhuka, cyangwa se wifuza kuba waganira n'inshuti zawe. Reka rero dukomeze noneho mbinjize kuri wa munsi w'ifoto yaranze iki cyumweru. Iki cyumweru cyari kirimo amafoto ubona nawe ukavuga kuko abantu barateguye barakoze, kandi koko nibyo baranifotoje. Murabizi rero ko uyu mwanya ntago mba ndi njyenyine, ahubwo mba ndi kumwe na timu ya Women TV. Reka tubahe akanya, reka dutangirire ku ifoto yaranze icyumweru. Aho hano turimo tureba rwose hari umuminsi wari wadusuyeho mu bindi bihugu. Uyu muminsi urabona ko yakiriwe na Miss Muhetso. Yes, ni umuminsi wo mu gihugu cya Haiti, akaba Miss Heritage wa Haiti, bamwita Prewis, akaba rero ari naha mu gutaha igikorwa cyo gutaha inzu ya Haiti iri naha mu Rwanda. Urabona yuko rero ni ibintu binejeje, aha bagenzi be babashije kumwakira ariko babasha no kumutembereza n'ahantu mu mpande zitandukanye za Kigali. Iri rero nakomeje kugenda rwose mbibona amafoto acicika, nakomeje kugaragaza ko aryohewe no kuba ari i Kigali. Turakomeje rero, reka dukomereze kuri iki gitaramo aho twambutse hakurya y'u Rwanda. Igitaramo rero ntabwo gisanzwe, n'ubwa mbere mbonye minister witabiriye igitaramo ariko agatanga no ku rufaranga. Urumva buriya uko byagenda kose aba minisitiri n'abantu baba bafite ukuntu babayeho, kandi birumvikana n'abakozi ba leta. Igihe rero joininze igitaramo nka kiriya bari byiza, gusa icyashimishije abantu kandi cyane banejeje nk'uko nawe wari ubivuze, ni uko na minisitiri ajya mu ruhame nka kuri akaryoherwa agatwarwa kugeza ubwo akajya kuri podium rwose, akajya kuri stage agakora igikorwa nka kiriya, agakora igikorwa cyo gutanga ifaranga. Ngira ngo rero abantu bose baribonera iyi foto, ni urugero rwiza mw'abantu mwe rwose. Aka gafaranga kajya kagera ku bafana. Tugikomeje rero mu mafoto hano, ndabona dufite ifoto za bamwe mu bastari barimo batanga urugero rwiza, cyangwa mu banyamakuru cyangwa mu bantu bakorera Imana. Turi kumwe rero hano, ndabona hari ifoto nziza z'umukobwa w'umunyamakuru witwa Cyuzuzo, aho yabashije kurushinga. Uyu munyamakuru kazi yaramaze igihe abantu bishobora muzi kuri televiziyo Rwanda, akuri ikiganiro cyitwa Ishya. Rero yaje kubashinga umuryango, ndizera ko ku bakobwa by'umwihariko ku basore muri Kigali bararyohewe cyane cyane ko bamuzi henshi. Aha, ni byiza rero kubona umukobwa nk'uyu cyangwa se umunyamakurukazi nk'uyu wakoze ku maradiyo atandukanye, ukora uyu munsi wa none ukora ikiganiro bita Icyengenga, aracyakora no kuri radiyo, ariko atanga urugero rwiza avuga ati banyamakurukazi bantu barumuna banjye muri inyuma, reka dutange urugero rwiza rwo gushinga urugo tukubaka umuryango. Siwe rero gusa, ahubwo dusimbukiye no muri gospel. Ndabona rwose muri gospel naho bimeze neza, nyuma y'uko tunguye abantu ku rubyiniro agakora proposal, uko twa mu ifoto yashize twavuga ati ni proposal cyangwa ni iki. Yaje kubasezerana imbere y'amategeko umusore abishyira mu ruhame, abishyira ku karubanda rwose, ntabwo bikiri mu gatebo byagiye ahabona. Ni umusore inshuti Bosco yaje kubasezerana muri iki cyumweru kwa kane. Aha, turacyanyarukira rero ku mafoto yaranze icyumweru. Si hano gusangira ngo noneho na Women TV yarahagurutse muri aka kanya, noneho ijya kubarebera ese byifashe bite muri Kigali. Baba bantu tuba twabuze baba baherereye hehe? Abantu bagiye bitsimba, abantu bagiye hanyuranye, wa muntu we bafata ifoto y'urwibutso. Aho rero twari turi kumwe n'itsinda cyangwa se na timu yateguye cyane ku rwego ruri hejuru cyane, bambaye imyenda y'imikara bose rwose. Kubona abantu icumi icumi na bangaye makumyabiri bahuje kuba bambaye umwenda umwe, akarakode yari sawa cyane, ngira ngo kiba ari igikorwa cyiza. Oya, abantu baranabibona no ku mafoto, kuko yari amafoto ashamaje kandi n'amafoto ateye ubwuzu.
aha aha rero ni igikorwa cy'uwitwa Nadia aho yaje kuba agira isabukuru ariko ntiyayihererana aravuga ati mu isabukuru yanjye ngomba kuba ifoto yanjye igomba kuranga icyumweru kandi igomba kuba ariyo ya mbere yewe ntekereza ko buri bitegura yari hahe umwanya ifoto kandi ntekereza ko nabari bahari byanze bikunze baramaze kumenya ko ari ikiganiro cyitwa ifoto y'icyumweru bagomba kuza kuri top niyo mpamvu babonaga bashyize imbaraga zose zishoboka kugira ngo bigende neza aha rero twari rwose tufite abantu bambaye black ariko siri nayo gusa ahubwo bahinduye baza kwambara n'ikintu bisikanzu ya kanzu muri kurura mugoroba nge nabonaga biteye ubwuzwa kubera ko kugira isabukuru ni kimwe ariko no kugira abantu bakuba hafi kuri ya ni kindi rero bari babyitabiriye urumva kubwira umuntu ngo uraza wambaye gutya mugero nakuraza guhindura bundi tubimenyereye mu mako cyangwa se ku bantu bafite ibitaramo bikomeye ariko muri hantu wese kwa bantu bashobora kuza bati no turaza gukoresha imyenda ibiri itatu no kuvuga ngo ni cyohero cy'ifoto iya ni cyohero cy'ifoto no kuba wubashye ifoto ukavuga uti kuva amasaha 23 tumara ntabwo nza kwifotozanya umwenda umwe twibutse abantu yuko rwose ifoto irategurwa umuntu afata igihe akaba yategura ifoto ifoto igafaterwa umwanya igategurwa y'amafoto meza rero abantu bagenda babona ntabwo ubyuka gusa ngo urabona ukuntu bakoze ku ka makeup basa urukweto ariko noneho reka tugaruke ku hantu bifotoreje naho ubwaho hari ahantu nuko nabuze izina ryawe ariko umuntu wakoze vraiment numuhanga cyane hanini ni aereya donc harakwiye hararyoshye haraboneye ni sawa cyane ni kuvuga ngo rero ahantu bifotoreje na hantu hadasanzwe buriya harugutse buri foto y'urwibutso hari ukuvuga ngo nta foto nta cyabaye ariko ukanahagura kugashaka ahantu abantu batazi ahantu abantu batajya bifotoreza ngira ngo rero ahantu babashije no kwifotoreza na hantu hashyashya na hantu heza kandi hano mu Kiyovu ariko hasa neza ubona rwose habereye ifoto hatatse neza hari ahantu hari classe tubyemeranye tubyange tubyemeranye hano ni classe umuntu wateguye ubwaho nawe aragira ati nta foto nta cyabaye kuko uburyo yateguye yabanje arategura ifoto uzaba yica azaryoherwa gutse ni gute ni mugoro ari kintu nizemo kintu cya mbere nizemo ndabona dukwiye kuzashaka umwanya tugatembera umuki ibyo kuri ngo tubeshye ngo turabanye muki turabeshye hari ahantu ubwa mbere tuhageze ariko wabonye ko hari hameze nk'iburayi neza neza kandi mu mujyi wa Kigali hafi yacu hafi ya buri wese ariko ni ha hantu hazwi n'abantu bakiya kandi abantu birirwa bavuga ati hey twegeye tumugi wose watubaze ariko nabayukanagiye ngo umunyamugi ariko mabwire yuko abantu mwita abanyamugi muraza kuza kugenda mubona mu ifoto yaranze icyumweru ahantu hatandukanye kandi heza ngira ngo rero aya ni amakuru twabashije kubakusanyiriza ku ifoto yaranze icyumweru bivuge ngo nawe nimba hari iyo wateguye cyangwa se wifuza gutegura watwandikira kuri iyi nimero cyangwa ukaba waduhamagara hanyuma tukazabana nawe cyangwa tukazafatanya nawe mu ifoto yaranze icyumweru reka dushimira abantu bose bakomeje gukora subscribe dushimira abantu bose bakomeje kudukurikira kuri YouTube channel yacu Women TV Rwanda tukomeze tubabwira ati mukomeze mukande subscribe like share na comment nawe twohereze ifoto hanyuma bigende neza aha tubibutse yuko rero buriya ifoto z'urwibutso nazo turazikeneye kugira ngo tujye twereka abantu kera ryari bimeze gute uyu munsi wa none bimeze bite aho rero naho butaha bye ngira ngo murabyiyumviye cyangwa mubashije kwibonera amafoto yaranze iki cyumweru ntabwo ari aya gusa rero ayo niyo twabashije guhitamo abayabashije kugera ku mbuga nkoranyambaga za benshi cyangwa se tukabasha kuyahitamo nka Women TV ahari nawe ufite agafoto ushaka kudusangiza cyangwa iki cyumweru kigiye kuza uri murategura uburyo uzateguramo ifoto yawe mu buryo budasanzwe hari ababashije kutwumvisha amarangamutima yabo banyita Ange Niki nkaba ndi umushuti wa Nadia naje muri anniversaire yiwe uyu munsi uvuze byinshi cyane kuko Nadia ni inshuti yanjye kuva kera nyiri mutoya bivuze rero byinshi kwa naje nabashe kuboneka hano hantu ubundi bajya bavuga ngo iyo nta foto yafashwe iyo wambaye neza ntufata ifoto nta kintu kiba cyabaye nyine mu by'ukuri ntabwo umunsi wawe nta wamenya ko wambaye neza nta foto wafashe ngo ube wabyerekana ko wafashe iyo foto rero njyewe iyo nambaye neza sinifotore birambabaza cyane kuko biba byiza ifoto ubundi ivuga ibintu byinshi ifoto ni memoire ikwereka nyine ikwibutsa ibintu
nk'iwashize iminsi ushobora kongera kuyireba ukibuka bya bihe wagize muri uwo munsi rero ifoto ni nziza apart from that hari n'igihe ushobora kwereka umuntu ikintu yabasha kwambara yabonye ifoto yawe akahita agira idea y'ikintu yakwambara rero ifoto ni nziza mu bihe byose akenshi nk'iyo ndi kumwe n'abantu batazi gufotora birambabaza kubera aramfotora na rero ifoto yamfotoye nkabihirwa nkayisiba reka nkubwire ko watwandikira kuri izi nimero ubona kuri telefone cyangwa kuri ekara yawe urimo ureba hano watwandikira kuri WhatsApp waduhamagara ukaba watumenyesha uburyo wifuzamo gutegura ifoto yawe yaranze icyumweru mwibutse ko Women TV Rwanda tubasha kukugeraho mu gitaramo cyawe tubasha kukugeraho mu birori byawe hanyuma tukabasha kwishimana nawe ariko tunagufatira ifoto y'urwibutso ikindi rero nakubwira nuko ukeneye no kuba wadusura ukeneye kuba watugeraho Women TV Rwanda duherereye hano muri Hoseno Tridom Dusitu hano mu mujyi rwagati reka mbashimire rero mbifuriza kugomeza kugubwa neza mwese aba wadukurikiye aho tubana umunsi ku munsi babandi mukunda ifoto yaranze icyumweru reka mwese mbashimire kandi bifurize kugubwa neza njye mwari muri kumwe ni Mimi Fabiola hano kuri Women TV Rwanda.